Ujye uyazirikana, mubyeyi we, mubyeyi uturutira abandi, Bikira Mariya. Mariya, ujye uduhoza ku mutima. Mwamikazi, aho utura ni heza, ariko kuhagera biraruhije. Mwamikazi, uzahatugeze, mubyeyi we, mubyeyi uturutira abandi, Bikira Mariya. Mariya, ujye uduhoza ku mutima. Mubyeyi mwiza Bikira Mariya, ni wowe wasenze mbere binyura Imana. Muri aka kanya, mubyeyi wacu, twemerere tukwiture muri uku kwezi kwa Rozari Ntagatifu. Tugutuye intambara turwana nazo za buri munsi z'ubuzima, tugutuye ibibazo binyuranye bya buri muntu wese, tugutuye imiryango yabuze amahoro, cyane cyane abana bavutse bakibona bahuje umubyeyi umwe, cyangwa se bakibona batazi n'abababyaye. Muri uku kwezi kwa Rozari, turakwinginze kugira ngo usabire iyo miryango. Tugutuye abagabo bazanye umwiryane muri iyo miryango, cyane cyane abagabo bashatse abagore benshi, cyane cyane abagore bashatse abagabo benshi, bityo bakabyara abana badahuje ababyeyi bombi. Tuzi neza ko buri munsi ari bo bateza amakimbirane mu miryango, umwe ntiyisanzure ku wundi, umwe akifuriza undi gupfa, undi akifuriza undi kubaho mu bibazo. Mubyeyi mwiza Bikira Mariya, wowe mubyeyi wasenze mbere bikanyura Imana, twemerere ugenderere iyo miryango, uyisabire muri uku kwezi kwa Rozari, uyisabire guca bugufi, uyisabire kumva no kumvira, uyisabire kudakunda cyane iby'isi, dore ko abenshi bapfa imitungo, dore ko benshi bapfa amafaranga, dore ko benshi bapfa imirima, dore ko benshi bapfa uko bagenzi babo babayeho. Niba abayeho neza, akifuza ko yabaho nabi. Usabire buri muntu wese rero uri muri ubwo buzima, usabire buri muntu wese uri muri icyo cyiciro. Kandi mubyeyi mwiza Bikira Mariya, igihe cyose turi muri icyo kibazo, igihe cyose duhuye n'ibyo ubwonko bwacu bunaniwe kwakira, kuko ari wowe mushobora byose uzi gusenga, ujye ugerageza udusabire ikidukwiriye, udusabire ku mwana wawe, nuko abashe kudutuburira ibyo kurya bihagije, abashe kudutuburira ibyo kunywa bya buri munsi, kugira ngo tudatwarwa n'ubukene, tudatwarwa no kubura icyo kurya n'icyo kunywa, bityo bigatuma tugirira nabi bagenzi bacu. Muri iri joro tugutuye abantu bose bahora babuza amahoro abandi, twemerere tuguture abari kugendagenda bashaka guhungabanya umutekano muri iri joro. Twemerere ubasabire ikibakwiriye kandi babashe kunyurwa n'uko babayeho. Tugutuye buri umwe wese muri rusange, cyane cyane abashakashaka ubwami bw'Imana, cyane cyane abari mu nzira yo gukiranuka, kugira ngo ubakomereze ukwemera. Nyagasani Yezu, akira buri umwe wese, yaba abaryamye bibagiwe kuvuga izina ryawe, yaba abaryamye kubw'umunaniro bagapfa kwiryamira batagushimiye ibyiza wabakoreye, buri umwe wese Nyagasani Yezu ndamukweretse muri iri joro kugira ngo umuhe ibimukwiriye, umurinde gutwarwa n'irari ry'umubiri we, umurinde gutwarwa n'iby'isi uko biyoyoka, maze umuhe kurangamira ubugingo buhoraho. Nyagasani Yezu, girira neza ababyeyi bacu, girira neza abavandimwe bacu, girira neza inshuti zacu ndetse n'abaturanyi, girira neza abadukunda ndetse n'abatwanga, girira neza abatubuza amahoro uko bwije n'uko bukeye, girira neza buri wese kandi umuhe kubaho uko abyumva, ariko abeho muri wowe. Icyaruta ni uko twazabona ubugingo buhoraho, icyaruta ni uko twazabana mu bwami bwawe bwo mu ijuru. Niyo mpamvu muri iri joro mweretse buri umwe wese kugira ngo ugirire neza. Utwumve Nyagasani Yezu. Yezu mwiza uhorana impuhwe, ni wowe wagumye kumpamagara nkakuninira, none impuhwe zawe zirankomanze, none ndaje umpere ingabire zawe nkore ugushaka kwawe.